18. Kasha buri wasanga uriya mutipe amaze nk'ibyumweru bingahe arya, ariko ngewe ikibazo njye ngira nk'ubu rwose maze icyumweru ntarya, kandi reba shere imikino abana b'ubu ngubu baba barimo pe. Kaze nkatsinde ndebe ko natubona. Ibaze ngize kuri Kugira ngo mbe serious. Wabikoze bro. Urayimereza. Ariko nyine niya Umva ko mwicanye. Ngaho ubanza ukore. Banza ukore, utica umuntu ariko. Ibyo bisomo bitagira abantu ku muhanda. Bigenze ute? Ushaka telefone yanjye. Uramenye. Wowe usanze nafashe umuntu. Ehe, umufatiye iki? Ese bya niya oya phone ni oya, zana telefone, zana telefone. Reka turebere, reka turebere. Zana telefone. Urasangamo nudasangamo harimo clip ifoto yanjye ndaba natse. Oya, buretse turebe, kuramo password turebe. Oya, baza wowe. Password ze. Password mama yahinduye, yarantumye yambwiye ngo njye kumudisikana Kuramo password. nayimukuriremo. Password. Uwo muntu uri kureba atari njyewe. Oya, buretse. Phone ni iyanjye ariko. Yari yayitwaye. Bose ni iyanjye. Yayitwaye. Bose ni iyanjye. Oya, ibiri bya byandi sambo byatuma. Oh my God. Byandi sambo byatuma, ibi ni byo bya Umwuga yari nitangire yo kwiba kuko nawe biranze. Umunsi.